nilani yakubwira takazi ikose akazi kose rero kakozwe ni kenshi ariko lani wakazi bavugaga nara nakubwira kare hano karakaye sikameze gute kare kazi gasanzwe kasanzwe kugura no gukoropa no Oya karaka nzi ko ari akazi gasanzwe ngiye akazi nkuko hano muri mu kazi kavuga ngo nakaza akazi kose nyine ku munsi ni karibu ndizera ko abantu banabonye n'impamvu bunyamukuru wenda uri no muri studio za BTM TV hano hari akaririmbo navuga ko kuze karasa neza cyane cyako bintu cyo kintu nabo kibone wowe ni indirimbo isa neza cyo gice cya mbere twavuga nyine ku mashusho majwi ho sinda havuga ariko ku mashusho kwera ngo bisa neza indirimbo nziza pe Lani reka twigendere wenda tujye mu buzima ho gatoya amakuru corona byari bimeze gute urumwe mu bahanzi bakabaye bakabaye ibi bikorwa biri kuza uyu munsi byakaje nibura mu kwa gatandatu mu kwa karindwi corona byari bimeze gute lockdown yabo yari gufashika sha lockdown nyine adutse nabi abantu bose mbese ibibazo bya corona biri ku bantu bose ntabwo navuga ngo ni njye nyine gusa njyewe nababajwe nuko nyine yayimemukiye ubona hari ibintu bimwe na bimwe yaba yarangije ku muziki wawe of course cyane urumva uyu mwaka none naravuze ko nzakoramo ibintu byanjye byose hama urumva nyine ko covid yahise iza biba ngombwa ko nubwo ndi kubikora umwaka urangira ntago mbese ndi kubikora nk'uko nabishakaga kubikora hari ikintu Alex ya mu minsi ishize avuye hano yavuze ko mu myaka yabaye nta myaka yigeze ibaho ngo abahanzi babe benshi nko muri uyu mwaka kuko abantu benshi twari dufite mu minsi ishize nahoraga mvuga ngo abahanzi ibikorwa byabo byarahagaze ahubwo namenye abahanzi benshi muri uyu mwaka ntari nzi ari abari bahari abari gukora bitigeze binabaho mu mateka y'umuziki w'u Rwanda wowe hanyuma mu gukora kwawe ni ukujya studio ni ugukora ibitaramo byakubangamyeho icyakubangamyeho cyane ni ikintu gukora ibitaramo ni ukujya studio gukora indirimbo njyewe ntabwo navuga ngo ibyo byose byarambangamiye kubera ko nari ndi kwiga ndi mu ishuri ry'umuziki mbese nagombaga kurangiza uyu mwaka hama nkahita nkomerezaho nkagira gute nkakora imiziki yanjye ubwo rero ni ukuvuga ko covid yaraje murabizi twese turabizi kandi kubera ko nari naravuze ko nzasohora indirimbo narangije kwiga ntabwo nagombaga kuyisohora nagombaga kubanza kureka kwanza ishuri rikaranya nkuko nari narabyishyizemo narabyitinze hama nkabona gusohora indirimbo n'ibindi byose dusa tubyumva impamvu yari ikibazo cy'ishuri hanyuma mu ishuri ngewe ku ishuri ry'umuziki ku Nyundo ikibazo mufite usibye kuririmba hari abantu benshi bagiye baca hano tubwira ngo ngewe uragenda ugacuranga ni ibihe bikoresho uzi gukoresha bindi nyine wigiye utari kuririmba ibikoresho byo ni byinshi nzi piano ariko mo gake hama nkamenya na gitari ni byiza cyane nani ubuzima bwo ku Nyundo buba bumeze gute iyo uri ku Nyundo nyine mu gitondo biba bipanze gute nkawe nani w'umusitari n'ubundi wari usanzwe uri muri game kuva kera ku Nyundo uba witwaye gute ku Nyundo icya mbere ntabwo njye nigeze niga muri interna byarabanje biranangora ukuntu umuntu ashobora kubyuka saa kumi n'imwe agiye muri warm up agiye gukora nyine ivugo urumva ibyo byakorwaga n'umuntu ubishaka kubera ko inyungu n'ubundi zari zawe ijwi rikura neza nyine mu gitondo cy'ibyuka ura replatisinga nyine rikamera neza saa kumi n'ebyiri na mirongo ine n'itanu waba gusohotse muri dortoire saa moya mu ishuri urumva ko icyo gihe njye nabyukaga nka za saa yine nyiba mu rugo noneho rero ubuzima bwo ku ishuri birabanza burangu nkajya numva kubyuka saa kumi n'ebyiri cyangwa saa kumi n'imwe ni ibibazo ibyo njye byagenda saa tatu mfite ibitotsi meze nk'umuntu utaryamye ariko nyine ugeraho ukabimenyera nyine ukumva ko ari sawa ubuzima hanyuma kugerayo hariya urumusa usanzwe uririmba guhura n'abantu none abasaba ngo bajya bakubwira kugira ibibazo yagera ahantu wewe bakamutangarira nyine ukabona niba gufata nyine nka mugenzi wabo wabonaga bimeze bite wowe wari usanzwe uri umuririmbyi uri umuhanzi nyarwanda ukagurira n'abaje kwiga umuziki wenda batarakora n'iyo ndirimbo nimwe kubera ko hariya ntabwo ari njye musitari uhari njyenyine hariyo n'abandi basitari bagiye kwiga muzike mbese nta kubera ko twisanze turi nka batatu ntabwo byigeze
tugora cyane ku buryo dushobora gufiringa ko ari ikibazo kandi abana bahari abari cool byatari ntago nyine nago ibyo kuvuga ngo ubustari nibyo nago byigeze bibi kibazo biraza gutuma mita nibaza challenge muhura nazo ari ari ikintu agera nyine ari babana bavuye bagiye batsinda utwo tuntu tw'udusomo twa competition runaka bakavuga ati giye kunyura ibyo kwiga nta challenge nta mbese nta mbogamizi uhura nazo iyo uri kumwe n'abo bana sometimes ugasanga ahubwo n'ibyo bintu baranabikora neza cyane ibyo bicurangisho baracuranga neza cyane noneho wowe uri muri game ukaba wemeye gutangira ishuri n'umwana nko muri quartier ugatangirana na babana nyine warushaga game ku yari yariteye ubyitwara mu gute of course imbogamizi wenda navuga nuko bashobora kuba bakurusha talent ushobora guperforming ukagira ubwo mana yanjye ibintu ndabikumamo cyane ngiye nibuka bampangaga nka Friday ko twagiraga performance bampanga nawe n'ukuntu bangomye wallahi nkahita ndwara tujya wibutse ntabwo mpongomye ubwo icyo gihe nahitaga nsohoka nyine nkavuga ndaje bikarangira nakoze abapeti bakabanza bagakora ari nk'abatatu gahamu ukavuga uti hari aha abatalent ku buryo ushobora no kugira ubwoba ubwo wenda nicyo kintu numva gishobora kuba cyarankomye nyigerayo ariko urumva narava se ubu ndagenda ndirimba iki koko nkumva ko nandi kintu ufite cyo kuririmba ariko ukuntu nagendaga mbimenyera nanjye najyaga kuri stage bakagira ubwoba nyine akavuga ati shy improvement iyo irimo hano kubera ko abanyamuziki buriya urakotora baba babyumvishe kuririmbira muri range itari yawe baba mbese ni abahanga ushobora kujya muri range itari yawe bakabyumva ushobora gutangira nabi bakabyumva mbese kuririmbira abahanga ni ikintu cyakigoye cyane Lani tuzi wa 2017 mu ndirimbo zitandukanye na Lani w'uyu munsi urabona impinduka bimeze gute kuba waragiye ku nyundo byagufashije n'iki mu muziki wawe kujya kunyundo mbi byaramfashije cyane of course kuko nyine baranyigishije mbere nakoraga umuziki nk'uwikinira kubera ko mbikunze nta kintu nzi ku buryo najyaga muri studio producer akama indirimbo agakora indirimbo akayima nkayijya mbese nishinzwe kuza nkaririmba nkicara bagakora bakarangiza ariko ubu ngubu producer ashobora gucuranga turi kumwe tukana namubwira ni aka gasine ushyizemo kari kuvuga nabi nkamubwira ni ibezo ushyizemo n'imbi mbese nyine tugafatanya twese turi babiri ariko mbereho nagombaga kugenda nicaye ahubwo mfite n'isoni za danje yama bibi yama byiza nyine ndavuga ni kubera ko n'ubundi nani byo nari nzi naravuga ati ibyo byose amaye byiza n'ubundi nibyo bintu utabisobanukiye ariko ubu ngubu ego turahangana muri production nkambwira ati shayi bezi ntago iri kuvuga neza wacuranga andi mabezi twumve nyine bezi ushobora gufitinga n'ibi bindi ubu kugeza uburani umuzi rya jwi ryawe wambwiye ngo aryo wabyukaga ukaba wajya gukora vocals zawe ngo iki ubu ugereranyije n'indirimbo za kera n'iyi ngiyi nshyashya urumva bimeze gute impinduka nawe iyo wicaye mu rugo wumva indirimbo yawe ukavuga uti kabisa cyane kabisa ntabwo ni wowe nyine umbwire se nimbuzizi impinduka irimo cyangwa nisubire kwiga cyangwa mbivemo cyangwa bihingire n'ibirayi rero ibintu byose biba bishoboka gusa njyewe impinduka nazumvise iruhande rwanjye wenda n'abantu nabo baratubwira uko babyumva wenda na Jacobine nk'umuntu usanzwe n'ubundi akurikirana muzika ariko njyewe impinduka namaze kumva ko harimo na touch nziza y'umuziki wumva impinduka zigaragara impinduka yumvikana n'umuntu wabanza kumva ibyo ubungu bakuba ndetse cyangwa uzi ibya mbere akavuga ibi nirani none nk'uvuye kwiga umuziki utabyumva se n'ikibazo yawe umuziki se urakomeza uwige cyangwa wabihagaritse korona yaraje amashuri arahagarara abana bari gusubira ku ishuri wowe gahunda bimeze gute cyangwa waratinye ba bana performance waratinye oya kandi maze imyaka ibiri ntabwo natinya ubwo ngubu ya of course nzarangiza n'ibi ndimo ni muziki n'ubundi kwiga kuba byonyine nagarutse mwajya mu ma interviews ni narabyibagiye ibintu byo gusubiza gutyo nyemeye ibintu byo gusubiza nyine wamanitse akaboko muri class wabanje kubisaba nabanje kubisaba ariko ubu ni boss wacu uri kwigira tu ndaza kubaza ikibazo yatubwiye ko indirimbo impamvu yatinze ari uko yarategereje kwarangira yego ndangiza ni iki cyagupushinze kugira ngo none uvuge ngo
iyi mpano yanjye rero kugira ngo nyiryamishe hariya iyi lockdown nta kintu ndi gukora reka nshyire hanze indirimbo niba uzi navuze ibintu nyinshi simbizi ariko reka mbahereze iki gihangano muri studio zambanye nyinshi kandi numva ko ngomba kumva feedback y'abanyarwanda nyine ndavuga ni nimba zimaze kuba icumi kiri hanze imwe kwanza bambwire ngo bimeze bite umuntu ashobora kubwira nago urabimenya nago biraba perfect kosora kuri iki wenda kosora kuri range kosora ukuntu utangira indirimbo iyi melody nago ari sawa kwatinga ibintu nk'ibyo nyine niyo mpamvu ngiye navuze reka nyishyire hanze kwanza mbanze ndebe feedback niba ama feedback nziza ndakomerezaho niba mbi ubwo nyine ndasubira mu ishuri ngiye abantu bakubwiye ngo Dani ibyo wari uzi noneho nabyo byaragiye ayo mafaranga niyo waranayishyuye bivemo wahita ntubasubira no kwiga oya uwo muntu nanone yabahemutse ntago yaba azi kumva muzike yaba nyine sinzi ukuntu nabisobanura ariko ntago ndumva iyo nuza idea itaza minya nyine kuri nkiza nazi ntago ari Yani ubu kugeza ubu nta muntu ugeza guca intege ko numvise bisa nkaho umuntu aramutse akubwira ibyo bintu nyine biri negative wahita nyine wumva ngo cyane ntabwo yamwumva ntabwo yamwumva ibitekerezo byawe oya njyewe ntago buri muntu wese nubaha ibitekerezo bye dushobora kuganira ukambwira ikosa wabonye mu ndirimbo yanjye kandi abenshi ariyo bayikundiye ndakumva nkakwereka ko nakumvisha ariko dutandukana byasohotse Uwa ngo byinjira muri uku gutwi rigasohokera muri uku Arimakayi Rani reka twigendere indirimbo yawe akazi kose nkuko nabivuze ni nziza ariko se challenge wahuye nazo nigeze kubona reka wenda nakavugeho gatoya nigeze kubona coming soon Rani coming soon igeze hanze ubu ngubu irahari ariko se wowe ko yageze ku isoko challenge zari zihe ubundi wahuye nazo ujye coming soon zibe nyinshi zabaye nyinshi wazibonye ari gihe ari kwa kane wabonye coming soon azin nyine aka video ka coming soon yego indirimbo tuba tuyibuzeho nk'indi minsi nyine cyane oya ndahora bishya ahubwo se ine yonye producer ni bakoze video ni big time bakoze video hama audio yakozwe na Bob Pro ya noneho rero bakugoye gute nta bintu bigeze bakugoramo Oya kubera ko urumva naje ndi umukapo ijwi rimeze neza urumva ntago kugorana mu ntago ahubwo nababwiraga ibintu bakora akaba ati ntago bishoboka bise wabikuye nyine bagatungurwa nyine ibintu iyo ubonye rero abantu babyishimiye gutyo wowe uri muri studio bumva bimeze bitavutira ni noneho tuza tanavuga ati kosora ino bezi ino kosora shanye biranshimisha nkuko nyine nababaye mvuga ngo ngiye kwiga imyaka itatu subizarangira ryari ngaruke nkora ibyo nkunda ubu rero nk'iyo bari kumereza feedback nyine biranshimisha hari umwe mu bahanzi bagenzi bawe wagiye ku nyundo yahoze mu itsinda rya active ngira ngo ni Deleke hari nawe ngira ngo ari ku nyundo yego ari kwiga yego ubu kugeza ubu yurebye abana bari ku nyundo benshi bakiga ubu ni ibikorwa bya muzika birimo bigenda ko mbona ahubwo bazima oya biri kugenda ubwo nyine uzima nago ababikunda cyangwa hari n'imbogamizi aba yarahuye nazo utamenya kuko buri muntu wese aba afite byaciyemo ariko numva ko umwana wese agiye kwiga hari ari talented dore ko utajya no kwiga just gutyo gusa ujya mu marushanwa watsinda ukajya kwiga ntago ari ukuvuga ngo buri umwana wese yagenda hari yige oya urarushanwa ukajya kwishyura nyine ukajya kwiga ubwo rero nk'uwabikoze bikamunanira cyangwa akabonana urujya mu marushanwa hari inkuru nigeze kumva agira ngo wenda unampugure ibyo bintu kuko simbizi hari ngo abajyayo bagakora amarushanwa andi bakigira ubuntu hari n'abishyura ibyo bintu oya bo ubuntu ntabwo mbazi nta poromiti ibaho ngo ujye kwiga abantu bagiye kwiga ku nyundo bwa mbere ariko bagiriye ubuntu ni poromosiyo ya mbere ariko ushoboka ko wenda oya ubu barishyura ishura ni ishuri nk'ayandi kuko ibyangombwa batanga uradepoze ukaba wajya nyine ibyo wize ariko ushobora kuhiga utaciye oya kompetisiyo uca muri kompetisiyo kugira ngo ujye kuhiga
Okay. Ani byiza cyane. Rya shuri ryo kunyundo ndumva rifite icyo riri gufasha muzika wacu dore ko ugenda ukabona Lani agarutse none muri vibe za muzika zinaryoshye ngena navuga ko ari cyo kwishimira. Rya shuri twose twibaza si rishuri ryo rimari yo no muziki. Twabonye abana bagiye bigayo benshi bayigoma abano na abantu bize yo banigisha ndetse urabona ko hari improvement ziri kuza mu muziki wacu. Yego. Ngira ngo nibyo kwishimira rero. Reka wenda mbere yuko tujya no kuri social media zereka tonse twamamaze ugatoya reka tonse dukore ibiceri ari aupa.net ngira ngo niyo hanini birimo nyine dutera inkunga reka tonse turebe shaka kugura ibintu byawe tukabikuzana mu rugo ndetse ibintu bitandukanye yabikoresho byo mu nzu y'ubwo batsi ibintu byinshi cyane reka tonse turebe kwanze aupa hanga dute twibarukira ndetse tunareba ariko nakarimbo kara ni none kugira ngo tuze none tunareba koko ako kazi karakozwe ese uri musore akazi ubundi yakavuye ni byinshi giye kwanza kureba uri musore nabonye ari kiboga bibanze kumuganira ngakazi yakavuyemo neza cyangwa yakunze reka twigendere ni the play show kuri Vitian TV Blaze Jacobin alongside DJ Econo Treasure. Right, ngira ngo rero wabibonye ariko ino video mbonye mbonye wenda location ngo turi bivuga ariko location ndo ibitiro ni produce fisika yeah ni fresh cyane ari nakoreye nuko nyine nari guhamamaza ariko na hantu heza birajyanye n'akazi kose rwanda ni nziza Jacobi ura musore nari ndimo nkubwira n'ishuti yangu zaze kuza ngo nimero na kibazo Bona na management mfite ahubwo n'aba boss bayi babyumva rwose bagushora makara n'ukuri baze why not arabanze igemba numva ngo batabishaka ngo ibintu bya management oya ngenge na uracya kuresha kofi yawe ya ubu ngo ni kofi yange n'ishuti n'abavandimwe bagenda banira inkuru nange rata wanyibere manager ngiye gusora karirimo gore ko ikofi yaje kubidinge bayi na manager bomba kishura izikata na mafaramesha uri gutekereza yani ni menshi ariko nagari cyane nani urakoze cyane rero wakoze kuba umwanya wawe indirimbo ngira ngo butubemere kwikina ku mugaragaro dore ko twe tutarabyemererwa ariko turabyemerewe akazi kose nyine tugiye kugakora nako ijambo ku bakunzi bawe icyo nababwira cyambere nuko mbashimira banyereka urukundo n'ukuri sinzi ko bose wenda bari bubyumve ariko muri buriya ikintu cyambere mbona buri munsi mbona banyereka urukundo pe muri message birangira message nyinshi kandi nuwo nasubiza n'ukuri ajya yumva ko nabibonye kandi I really appreciate them ndanabashimira cyane kindi nabasaba n'ukujya kuri YouTube channel yanjye urumva ibintu byose nibishyashya miziki mishya ngiyewe mushyashya YouTube channel cyashya n'ukugenda bagakora subscribe bagasubscribinga nyine miziki yanjye hama bakanakora comment bakambwira you have to go back to school cyangwa uri mu kazi kose cyangwa niba byanze n'ishuri yeke ndi rero kunjangano ha niba kubwira ngo ndani byarakunze bisubira ku ishuri zo turekeraho n'uzasubira oya icyo giye nzajya gukorera diplome alright nani urakoze cyane rero turi kumwe kuri project batubwiye mbere yuko December yangira yego alright natwe kadushimira abantu Jacobi
dushimiye abantu bose babadukurikiye dushimiye abantu bose babatwitayo uhereye mu gitondo cyangwa se umunsi ubanziriza igihe cyose dushyiraho post twavuga ko haraje uyu muhanzi umudusurize abanambwiye ngo mukunde dada abatubwiye abatwandikira ibibazo usibye ko uyu munsi ntabyo nabonye bazaranye nta kibazo afite abantu bose bareba BTN TV ego guhera mu gitondo muri BTN Morning Live kugeza nandi masari bikurikire n'umucyo tubaranikire n'amakuru mu kanyonzi amakuru yacu y'umwihariko amakuru agezweho mu gihugu cyose ndetse no hanze ngira ngo umusore abayiteguye neza cyane cyangwa se imyane cyangwa karewe kabisa reka rero tubashimire mugira umugoroba mwiza twebwe turi kumwe nta gihindutse imana icyo dutije ubuzima murabizi ko twebwe ari bya byishimo kuva mu bwiza atujya mu bundi yari Blaze ndetse na Jacobina na DJ Colombe ndetse na Trezor nani bye bye namwe murakoze Blaze Blaze